Ubonye iki? Uretse gato, uretse gato, habaye iki? Uretse. Habaye iki se nyine? Habaye iki se nyine? Uyu ni umutayeri, muramuyobewe? Wahehe, wahehe? Umva. Mu buriri bwanjye? Yaraje gupima metero z'igitanda. Hagarika, hagarika! Murashaka se? Ariko se aba bantu barashaka iki? Ba mu nzira ntibabibwire. Iki se nyine twabyumvikanyeho. Uri mukuru, nawe uzi ibyo ugiye gukora. Oya, byo ndabyumva, ariko nyine si nyine urabyemera se? Nta kibazo, ndetse ko nanje nageze hano ntabwo nasubira inyuma. None se urabishaka? Nyine si ko aribyo byanzanye. Ntacyo. Yewe, reka njye ku isambu. Maze rero ntutindeyo. Ndabanguka, ntabwo ndi butindeyo. Urabizi ko Tugiye mfite kuzana inama dutoya. mu kanya, kandi urabona ko ari njye wasigaye hano njyenyine. Ndabanguka. Hanyuma uranzanira iki? Uranzanira akaneke, chérie. Ndakuzanira. Urakoze cyane, chérie. Babu, wiriwe? Mvuye kuvoma. Ubaya n'amazi uzanye guhera mu gitondo kugeza izi saha? Mbese ubu urabona ari iki? Babu, wagiye mu gitondo ugeze aya masaha utarataha. Njyewe nirukanse ahantu hose, amazi yabuze. Wumve ngo nayo mwe kuyasaba kwa zamu. Aha twaburana bukira bugacya. Genda uze birabyo mu ntaye hariya, urumva? Utunganye mu gikoni kandi unatunganye mu cyumba cyawe, gasa nabi. Nawe wogera buryo ubusa. Ese simvuye kuvoma? Ndabikora. Ihute ubikore. Wese ugiye he? Ngiye ku isambu. Yewe. Hari ibintu ngiye kuzana papa wawe. Sawa. Ihute. Sawa. Sawa. Imvura muheto z'inyenzi ntizigiye kunkoraho n'imbebara. Abo bantu bananiwe gutera imiti yica ibi bisimba koko, ikaba maze kujya igenda indira imyenda. Si ubu koko ndajya kuyidodesha, kwambara imyenda koko? Gusa niwe ni akumiro pe. Ubuse kandi ninde umpamagarara? Ni chérie. Allô? Oui, chérie. Bagezeyo? Wazengurutse birakomeye. Warebye n'ahandi hepfo mu nanasi uko bimeze? Ni ukuvuga ngo harimo n'inyamunyo twagurisha. Ah, ni byiza, ni byiza. Ah, ndishimye cyane kuba rwose nta bantu bankinishije ngo banyibe. Nawe se ntuzi ukuntu inzara yateye? Ngaho mbwira rero, kagira inkuru. Niko twa dukecuru twakurebaga dute? Bambwiye ko tunaroga. Wabonye imirima imeze neza? Birera neza nta kagere nko bakubonye bavuga ngo iki? Mama shenge bati: "Dore umugore mwiza w'inyamirambo, umugore mwiza wo mu mujyi wa Kigali." Niko ye. Batangira kugusaba nyine ngo wampaye agacupa. Ba bandi nyine, abandi bakuryanira inzara. Nizere ko rero ibyo bintu byose ugomba kubicunga kandi ukabica tukabizana, kuko niba bakubonye aho ngaho dushobora kuhava bagahita babyiba. Reka nkurebere babu. Aza kukuzanira n'imifuka mubipakiremo byose, mupakire nimushaka mupakiremo, ndaza gushaka imodoka ize kubasanga aho ngaho, hanyuma tubizane tugurishe. Maze ntiwibagirwe n'akananasi. Umva, ngiye kohereza imodoka mu kanya rero bagezeho. Bwira na Karori, iyi Karori nawe azabafasha. Ubu ubwire na wa musaza wo haruguru, si amacupa abiri se y'inzoga kugira ngo bararuhuke. Babitunde rwose babigeze ku muhanda, nanjye nzane imodoka ihita ibipakira. Umva babu, babu, reka ibyo urimo, gira vuba vuba usange nyoko ku muhanda. Yagiye ku isambu, arimo aratunda ibintu ashyira ku muhanda, ibitoki, ibijumba n'iki, aragira ngo abajura batabyiba. Reba n'imifuka aho ngaho nk'ibiri cyangwa itatu. Aya masahani. Gira vuba vuba, yoze vuba cyangwa ubyihorere ubishyize hariya mu nzu. Aho kugira ngo batwibe iyo myaka. Musanga heza. Nyine uramusanga ku isambu, sibyo? Hanyuma mupakire ibyo bintu, njye ngiye kohereza imodoka. Ngenda nteruye igare se, ndafata igare ubwo niba uraryishyura. Iyi ngiye no kuzana imodoka rwose, urabasanga. Sawa, ntari bireka ibiryo bisubije. Ni karibu. Ariko sheri, ndumva mfite ubwoba. Babu namwohereje ku isambu na mama we. N'ubu ntabwo bari bagera kure. Nubwo nabyemeye ariko nyine ndumva akageraho kakazamo akantu k'ubwoba. Agira ubwoba kandi twabyumvikanye. Nyine twabyumvikanyeho. Uri mukuru. Nawe uzi ibyo ugiye gukora. Oya, byo ndabyumva ariko nyine si nyine urabyemera se? Nta kibazo, nese ko nayanje nageze hano ntabwo nasubira inyuma. None se urabishaka? Nese ko aribyo byanzanye. Ntacyo. Nese ko utagenda. Njyewe se ndacyabitekerezaho. Ya, wagiye Ndabitekereza ariko- kumpamagara wabitekerejeho, wafashe n'umwanzuro. Oya, ntacyo. Tugende. Genda babu, banza unture, ngwino. Mbese iki cyo ndaba nagishoboye? Tura, wari umusore, akira. Ma. Urabimenya? Ntabwo bimenya. Cyegeke, fatira aho. Ntabwo kigwa. Ntabwo kiba. Yewe, ese so arahari? Abona yagiye. Araryamye. Genda ku muhanda urebe, ashobora kuba akiri kuri wa mutayeri we yambwiye ko ari bujye. Genda urebe kuri wa mutayeri hari haruguru. Genda urebe ko ari hari, ubanguke mumvane kuri iri soko, nyaruka rwose. Ampunga izuba. Se sheri, burya wari urimo? Ni kubageza hano ryari? Wagereye. None se wari wangogeye kubera iki se utaje ngo winjire? Nakomanze hano, ndakomanga aha, ndakomanga, narushye. Ko? Nakomanze igihe Ubu hamaze kirekire. igihe kingana iki? Amaze hafi nk'amasaha 2. Amasaha utarinjira? Enda nkunyeruza. Se, tubijyane heza. Tubishyire hano ku Oya, oya, hano, oya, oya, hano ni muri salo, reka tubijyane mu Hari cyumba. ibintu nshaka gukuramo ntakeneye ko bimenekera mu gikoni. Nyine. Reka tujyane, urabona Enda imirimo yewe. y'umwanda. Kandi muri salo Nta yacu mwanda urimo n'ibyo kurya nazanye, ibyo kurya natwe. Eh, wazanye ya mineke, reka Ujya tugende ubirebere. Eh? Hano hari abaturanyi, tujyane mu Reka tugitere, tukijyane hariya. Tujyane hariya mu nzu. Reka tukijyane hariya ku Tujyane ruza. hariya mu nzu. Tukijyane inyuma. Umva chérie, kirambike hano hasi. Tugende tujyane. Ariko ubundi baba ari he? Kuki ataza ngo agitware? Babu uramwereka kubona kumushaka. Gishyire hano hasi chérie, wikijyana mu nzu ariko. Hari ibintu Urareba nk'ibi bintu byose, ukuntu umwanda wose ukuntu umeze. Uriya muntu ni Eh? Uriya muntu ni Uwuhe muntu se? Uriya. Ariko bari kurajya. Reka. Bari ubonye iki se? Uriya Uretse gato, uretse gato, habaye iki? Uretse. Habaye iki se nyine? Ushaka Habaye iki se nyine? Habaye iki? Uyu ni umutayeri, muramuyobewe? Wahehe, wahehe? Umva. Mu buriri bwanjye. Yaraje gupima metero z'igitanda. Murashaka se? Ariko se aba bantu barashaka iki? Ba mu nzira. Urabibwiye. Iki se? Arabaye iki? Eh? Habaye iki? Habaye iki? Habaye iki se? Habaye iki? Uyu se ntabwo yasuye umutayeri? Ntabwo nari ngiye kudodesha imyenda, ntabwo nari ngiye kudodesha imyenda. Ndagukubita ari wowe. Ntabwo nari ngiye kudodesha imyenda. Iruhande. Ntabwo nari ngiye kudodesha imyenda. Yaraje hano gupima, yaraje hano gupima. Umva madame, reka mureke mbabwire. Mbasabye imbabazi babu, mureke mbabwize ukuri. Umva, uyu mumureke agende, ngiye mbasobanurire. Ajya ajya. Reka mbasobanurire. Ajya. Mbasobanurire impamvu ari Nyine mbabwire. Umva. Ase ubundi baba byagenze, uretse tumwumva. Reka nce bugufi basi. Uretse tumwumva. Ngaho reka. N'uyu kibazo. Basi, reka N'uyu nce kibazo. Reka nce bugufi Ni wowe kibazo. mbasobanurire. Ni wowe kibazo. Ntabwo. Reka uri inkoni. Ni wowe kibazo. Reka uri inkoni wishyire hasi. Mama, uyu niwe kibazo. Kandi ndakubwiza uko, umva babu. Uyu niwe kibazo. Reka mbabwire. Musanze mu nzu. Mbwira niba ariwe kibazo nkarika. Oya, umva, njyewe munyumve, muranteze amatwi ariko. Byagenze bite rero? Nyine mumureke uyu. Rekura nyine inkoni. Uretse mbabwire se, reka mbabwire se. Iyi Murabona ntera amahane. mwadusobanura. No mureke. Araba atari uyu mugore kibazo. Ntabwo ari we kibazo. Ari we kibazo. Murabizi. Roho yiwe ndetse nyine ubibona. Nyine murabizi ko nari ngiye kudodesha imyenda hariya. Ntabwo ibyo bisi. Ibyo bihurira hehe n'ara mu nzu? Nyine. Bihurira. Nyine ndagira ngo mbibasobanurire. Sobanurira. Uzi ko uyu mudamu azi kudoda? Noneho njyewe twaganiriye, ambwira ko ashobora kuza mu nzu hariya akandodera amashuka ya double. Muzi ko dufite igitanda cya simple. Mu buriri bwanjye. Umva, ariko musobanurire. Njye ndashaka kwagura uburiri. Wiki. Ndashaka ko twagura uburiri, ibintu byo kuryama ku busepe. Urabona ko umaze kuba umugore mwiza, bigaragara ko umugabo wawe agabura, sibyo? Aho kugira ngo tujye turara tubyirana kuri ka simple, ndashaka kugira ngo dukore uburiri bwagutse. Njye ndashaka kugura matora, nkagura n'igitanda. Ariko noneho ambwira uburyo dushobora gupima uburebure bw'icyo gitanda cya double, noneho tukazahita dushyiraho na za matora n'amashuka byose dusasa. Ni ukuri. Mwana Nibyo winini. Namuhamagara. Oya, ntabwo ari ibyitwe. Njyewe uko ubizi, njyewe njya nkubeshya. Uyu mugore yagiye mu buriri bwa mama. Yewe. Uyu mugore yagiye mu buriri Oya, bwa mama. ntabwo yagiye mu Oya, bimbwire niba ari ibyanjye. Nyine ntabwo yagiye mu buriri. Amufite ndatamushwanyuza ubibona. Yaje gupima uburiri. Ntabwo yagiye mu buriri bwa mama. Ntabwo yagiye mu buriri. Wagiye mu buriri bwa mama. Ntabwo, umva amasobanuro, ariko kuki mutanyumva? Ibi bintu se musanzwe mubiziho? Ibihe? Usanzwe ubizi? Ibihe se? Nanjye birantunguye. Nyine. Urabimbwiye. Nyine hari Mama, ibindi bintu usanzwe mbwira ubundi uziho. Ubabonye gute? Eh? Njye twaje aha ngaha turi kumwe. Nyine. Turakomanga. Rero igihe twakomangira ari kumwe n'undi mugore mu Nyine. nzu. Njye ari kumwe n'iyi. Urumva, njyewe nicishije bugufi. Marigari wari urimo hariya. Ariko Ndaku. Ubu niko babo, reka nicare hano. Nigeze ntera amahane. Nyine impamvu utatera ni ukuri ibyo wahuriye. Impamvu njyewe natera Niyo mpamvu wanambwiye ngo njye ngenda ku isambu. mbwiza ukuri. Njyewe None niko ko cyo mbabwiza kuvuga ngo ukuri. agende? Eh? Ko cyo kuvuga ngo agende? Nyine njyewe mbasobanuriye ikibazo uko kimeze. Sobanura. Uyu se si umutayeri? Ntimumuzi? Ibyo nta. Ayo mashuka yayadoze. Ibyo nababwiye se by'amashuka, metero ntiyari arimo. Ayo mashuka yayadoze. Nyine yarazanye metero aje gupima. Afite. Yayadoze. Yaje gufata ibipimo. Yabipimishije ijisho. Hano afite ibipimo. Yaje gufata ibipimo nyine. Ibipimo urabifite? Bitwereke. Urabiduha. Bitwereke uhite ugenda. Ibipimo arabifite, ibipimo arabifite, ibipimo arabifite. None se yagenda atabifite mu ikayi? Metero iri? Twanabyanditse. Metero iri? None se metero umuntu ntayiteresha gutya akaza? Ntabwo bibaho. Papa, utangiye kuzana ubucakura aha ngaha. None se igitanda cya Dubai kigira metero zingahe? Ibi bintu ntabwo ari byo. Igitanda cya Dubai kigira metero zingahe? Sobanura neza ukuntu umudamu ageze. Gusa ubwo ugeze naho kugera inkoni mu gahanga. Ntarayivuga, ahubwo urabimbwira. None se ugeze umfatira mu cyaha? Cyane cyane kubita uno mumama. None se ugeze umfatira mu cyaha? Ayikubite rino habara. Nyine wigeze umfatira mu cyaha? Niko icara aha ngaha. None se eswime sindi mu rugo rwanjye? Isomero n'undi mugore. Iki? N'undi mugore. None se iyo ndi mu rugo ntabwo nambara eswime? Urabisobanura cyangwa uransobanurira? Sobanura ukuntu ibintu byagenze, ibintu bisobanura. None se jye twebwe twashaka turakubura, none se twanze kukumva gute? Twakubuze, twakomanze, twagize gute? Njye no kugushakira epfiriya turakubura. Nimba wanze kubimbwira sasa. None se uyu mugore aza aha ngaha mukikingira? Mama, amayinite. Uyu mugore aza aha ngaha akikingira. Mpamagara umugabo we nk'amayinite. Umugabo we? Oya, kamuhamagara. Umugabo we se uramuhamagara, umuhamagara? Kwitwara ko bamuhamagara. None se uramuhamagarira iki? Ntabwo akenewe muri iki kibazo. None se yuko ari mu kazi? Gusa umugabo we arabizi ko yamwoherereje hano. Nyine niba ari umutayeri akaba ari mu kazi sinzi. Alo? Umuhamagara. Muri aho ni Rufonse, tuvugane none ahangaha birakubuze hano. Urebe ibiri aha ngaha, ishyano. Ubwira niba umugore wasigaye aba iwanjye, banguka. None se akazi ke kagira imipaka? Akazi ke kagira imipaka? Urasohokana nawe. Imipaka mukikingirana. Banguka. Imipaka Banguka. mukikingirana. Kwikingirana. Ntabwo twashanga tugakomana, mama mbera umugabo. Amasaha 2 araje. None se amufatiye mu cyumba? Si ibyo, no mu cyumba singero zangaha muri kurwana. Ngo ubwo ndwana nande? Na mama n'uyu mugore. None se nyine ko mama nari ndimo kumutura imitwaro yari afite, yaragenda ndimo kurwana nawe? Barwanye gute? Hanyuma yirukankishwe Arwana n'iki? nande? Arwana n'uyu Nimba mugore. yaje gupima. Iyi nkoni kweki mama yayifashe, iyo ndagisha inka iba hariya hirya. Mama wanyuze ko ari umunyamahanga. Oya na oya, ndakuzi, turaziranye, uyiza kubeshyera aha ngaha uhimba ibinyoma aka kanya. Narabwije ukuri. Kubwo ikibazo cyawe ugize. Kandi sha uzaba umugabo. Nzaba umugabo nyine, ariko ntabwo nzaba umugabo mw'ibyo. Ubwira kujya ugendera mu mafuti. Guteze? Ayahe Uzaba umugabo mafuti? ntukagenda Ayahe mafuti? ntukajya wumva inama Ceceka. zanjye. Ceceka. Wumvise? Wivuga, reba hano. Uzaba umugabo. Wivuga, nta jambo ugifite. Rero mureke mbareke gusa. Mubwira bangukanga wagira ngo. Arambwiye ngo araje. Ariko ubwibona wikaraba imbere yanjye nuko ungana, si njyewe watumye ungana utyo. Agenda wibeshe uvanga, wibeshe uvanga. Baranakubita. Uraseka ako papa, reka tuvugishe ukuri. Ese Kuri umusaza uyu ukuze, muntu yaba mama kubona nawe akuze, uri umuntu wo kwifata Oya, nk'umwana oya, ko. Reba uno mudamu. Ndamureba. Uyu mudamu Cyangwa ndebe ino ndaya. Urabona agaragara nk'umuntu wabikoze? Umuntu wabikoze aba aseka gusa. Ibi cyakora. Ibyo ngibyo. Ni ibiki se? Ibyo. Ibyo by'ubukozi bw'isoni ni bibi. Urabona uyu nguyu ari umushinwa. Bagira ibara ribanditseho se ku buryo umuntu yabibona? Urabona hari ubwoba afite. Ataba ufite se, yobewe ibyo avuyemo ko yaraturumbutse se? Mufatiye hehe? Iyo aza kugira ubwoba. Mufatiye? Ubona arimo Ariko kuvuga. itonde, reka mubwire. Mufatiye hehe? Uravuga. Yabuze impamvu yasanze Uravuga nicaye ku hariya ku gasima. Arangije arambwira ngo uri kunkorera nyete, kumbe nibyo. Njyewe? Wewe wabivuze. Ese nyine ko navuze, ni kubera ikibazo ukicara ku muryango ntukomange kandi ari Nakomaze iwawe? amasaha angahe? Amasaha 2 yose abanza. Twasunitse urugi, njya mu gikari mbura umuntu. Reka reka, mama afata umwanzuro wo kwiba. Ibipimo bifatwa amasaha 2. Biterwa n'uburebure bw'igitanda. Ntabwo iyo ni iminara imico pe. Ariko ubundi uriya mugabo wageze hehe? Reka kuba yogosha. Ariko njye reka kuba uwo muntu. Iyo barabaye barabaganira, umva. Ntukajya ushega hejuru se nyine. Reka nyine ahita kunsuhuza. Ese ko mbona muri n'inkoni n'umugabo wawe n'isume n'umuhungu wawe n'isengeri na madamu wanjye cyane, byagenze gutya? Baza uwo mugore wawe. Mubaze ko byagenze. Chéri, bimeze bite? None se ko wicaye aha ngaha? Ngo nze gupima amashuka yo kuzashyira ku gitanda, none umugore we. Kera nagiye do nagiye kudodesha n'impuza, dore ngiriya hariya. Aya, ceceka, genda. Mwasize hano nagiye kudodesha impuza, ishati. Umva rata. Ngenda bibasobanura. Ceceka aho, umva. Nagiye ku isambu. Ndataha ndaza nkomanga amasaha yose nabuze umuntu. Umugabo asohotse ambwira ngo he ngo uri muri Anketi. Umuntu yinjira avuga ko asohoka avuga ko uri muri Anketi kubera iki? Aba yabuze iki? Aba ari kwikeka iki? Aba asohotsemo n'ingo Uyu mugore wasohoka yirukanka yavanyemo n'iki gitambaro iki ntacyo yambaye. Ntacyo yambaye. Ariko ukurira iki? Kuki wubaha umugore We umva. Cyangwa umugore w'abagabo. Cyangwa umugore w'umugabo. Uzi ko yari umugore w'umugabo. Uzi ko yari umugore w'umugabo. Ujya kumusoma se kari. Wipfuka nk'uko waba umeze. Yeze ko uyu mugore wanjye yari yaje hano yaje gupimira ayo mashuka. Ngo mu buriri. Mu gitanda. Nose amashuka bayapimira mu gitanda. Nawe umva njyewe ibyo mbasobanurira. Baza mugore wawe atabimenye. Bimeze bite? Mbonye bari kurwana ashaka kuza kunkubita nanjye nisohoka. Hanyuma ibyo bitambaro byavuye mu mutwe gute? Ibyo bitambaro byavuye mu mutwe ntabwo mugisanze mu mutwe. Reka nawe ariko muye nawe ari kucyamba. Ubu yangaye yirukanka byatari. Abagabo wari wirutse kuki? Yirukanka ye. Yari ari kurwana n'umugabo. Ado atangiye kubyihakana. Wabwiye ko ari gupima ngo uburebure ngo bw'igitanda. Bisobanurire uyu mugabo nk'uko natwe bidusobanurira. Nawe ubwira uburyo umugore wundi ajya mu buriri bw'umugore mugenzi we. Hano tuvuga uburebure bw'igitanda. Bw'igitanda. Sheru usigaye warabaye umufundi. Mwese muvuye hano tuvuga gupima uburebure bw'amashuka. Kugeza aho mujya mu nzu mukikingira. Ahantu ibyo bireba amasaha abiri. Ibyo barabeshya. Mujya mu nzu mukikingira. Ibyo barabeshya. None agihe bazi uyu muhungu n'umugore. Uyu yari yicaye hano arimo kuruhuka. Mwateretse ibintu hano hanze muruhuka. Turimo turuhuka. Nawe uri mu cyumba uri kuruhuka. Noneho njyewe nsohotse mbona umuntu yicaye ndavuga se uyu mugore kuri urugo ari urwe kubera iki atinjiye mu nzu. Arambwira ngo ntashaka kwinjiza ibintu mu gikari ngo arashaka kubishyira muri salo. Ariko twebwe mu nzu ukuntu twe dufite inzu twashyizemo ibintu bigezweho n'amakaro. Ntabwo byumvikana. Ubushize nakubwiye ngo iki? Aha! Ubushize? Ubushize nakubwiye ngo iki? Aha! Ubushize? Ubushize n'ingese. Warabafatanya nabo. Ubushize nakubwiye. Uretse gatoya ceceka. Ceceka! Ubushize? Ubushize nakubwiye ngo iki? Ubushize. Utangiye kugira ubwoba. Si wowe bari kubaza ubushize nakubwiye. Kangahe se utangiye kubaza ngo rya? Ngo? Ubushize ntabwo nagusanze yari hakurya kwa Valence naho ngo wagiye gupima. Ese buri gihe ujya gupima igitanda ntabwo ariko akazi bakora ntabwo gasaba kwicara. Uburyo ajya gupima ibipangu, ajya gupima amashuka, ajya gushaka akazi. Ni ngombwa ngo apime ingo zirwanya. Oya. Agomba kujya gufata ibipimo nyine ubwa mbere wamufashe. Ubwa mbere wamufashe. Ubushize namufatiye kwa Valence. Yagiye gufata ibipimo by'igitanda byo kuri bari igitanda nimba ari by'amashuka simbizi. Ubu bubaye bwa kaga bubaye bwa kaga. Ntabwo bamufashe nk'uku. Urasohokana. Ntabwo bamufashe nk'uku. Yari gupima ibitanda. Arasohoka gushaka mu nzu. Ni ukupima uburebure. Ibi bintu ntabwo nzabyiha. Akira mfasha, fasha hano. Ibi bintu ntabwo nzabyiha. Haguruka. Basohokane bagende. Ibi bintu ntabwo nzabyiha. Muranyirukana mu rugo rwanjye. Yego. Haguruka nawe sohoka. Njye ntabwo mva njya hehe. Uragenda. Njya hehe. Ibi bintu ntabwo nzabyiha. Ushinzwe umutekano. Araguhamagariye. Fasha. Ko nagize ntabwo yari akazi ke. Akazi ke. Wamuhembye angahe? Ashinzwe ni umutayeri. Iki? Mwavuganye angahe? Njye arimo kumpimira kugira ngo nzamenye amafaranga nzagura bene ayo mashuka. Wamwishyuye yapimiye ubuntu. Nyine none se nibyo twari turimo. Nibyo twari turimo. Ku mafaranga muri umva reka njye mbabwire. Uyu mugabo agomba kugenda. Njye ukajyana n'uyu mugore wamushinje murasohoka. Reka ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Yego nibyo. Niba wumva umugore wanjye wamushimye reka twigure. Aho naho. Igisupusupu cyanjye. Umva jyana umugore. Oya nawe yabaye umugore wawe. Yakura. Wamubonye umugore we? Nta n'isoni uba ufite. Si wumva? Nta n'isoni uba ufite. N'imbere y'abantu ngo wamubonye ngo najyane. Gupima yapimye. Wabibonye. Ibipimo yabijyanye. Najyana umugore. Najyana. Usigarane nawe wawe. Genda. Ngende ngeze. Musange murasohokana. Nge nsohokana nande se? Urabyanze none. Ntabwo njye nava mu rugo. Sawa. Ntabwo nava mu rugo. Urugo rwawe nabo washimye. None. None se ndajyana n'uyu. Nawe se uramushimye? Nawe uramushimye? Nawe noneho namwe ndabafasha. Namwe ndabafasha. Ubafasha iki? Namwe ndabafasha. Kubera iki mushimanye? Dushimanye. Kubera iki mushimanye? Mushimanye mutaziranye. None mwe mushimanye mutaziranye. Mwebwe ko mwanze kurekurana. Mwebwe mwari muziranye. Sawa bye chérie. Bye. Umva. Kurikira umugabo wawe. Madame. Mama Babu. Urambaza iki? Ni ukuri rwose musabye imbabazi. Mbabara rwose ugaruke. Ntabwo nzongera kuguca inyuma.